naza hari Nyamata tumubone tumubone mubone cy'amazi zazo yamugije ndashaje mfite imyaka 40 amazi cy'amporaga yabuze iki mu Rwanda uze kugenda se asebye Rwanda Umurenge wa Nyabimata umwe mu mirenge hano imbibi na pariki y'igihugu ya Nyungwe mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'igihugu ijoro rya tariki ya 19 rishyiriye 20 Kamena mu mwaka wa 2018 ngo ni tariki isharira mu mateka y'abatuye muri aka gace ngo nibwo inyeshyamba za FLN zagabye ibitero muri aka gace maze babiri bahasiga ubuzima batandatu n'uwari umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wanatwikiwe imodoka barakomereka mano ngize ngo ndirukanka bandasa amasasa abiri kuko hamanukaga asha hejuru ndagenda havuga imana Jean Marie akura umwuga wo gutwara abantu kuri moto mu gitero cyacuze inkumbi muri aka gace atuyemo moto ye yaratwitswe ndetse ni numwe mu bikorejwe iminyago n'inyeshyamba nyuma y'iki gikorwa cy'iterabwoba bamfata mu mukandaro wa babiri bati babanga moto ngo niba uriza ni barebe baka umwe yakimba ikibiriti bahita bayidomeka bayidometse ubwo birambabaza barambira ngo nanjye ngo nibeshye nk'abarwanya barandase yize mu menero mu gasantire bacinzuge nyine barasahura ibintu n'amayuka byose bavanga n'amata byose irangije baratuzamukana kubera umuzigo bankoreye ntabashyaga hari na nijoro naragize ngeze ahantu kugasekera ndagwa umwe abwira undi ati uhamurasa ko arimo dutinze ndaramubuza ati have barankorera ndongera ndagenda ku musaza cy'Imana Emmanuel w'imyaka 80 y'amavuko warashwe mu gutwi kuri ubu imba mutima ni zose naze abo bantu abavanze bamaho nibaze ati wabona abaza byose najye mwongo yifuka paraza abakorope afite abasore yarabanye abana n'amahanga yose isi yose iramwemera turaryoshye tumeze neza kimba gukoma mu mashini uko nuko ari cyorezo ubu nuko ari cyorezo cyadufungiye tuba tugiye kubakira twishimye muyozi yaduhaye icyo gisambo kituje umutekano ngo twaryoshye turimo turubaka turimo turagira dute naza hano Nyamata tumubone cy'amazi zazo yamugije ndashaje mfite imyaka 40 amazi cy'amporaga yabuze iki mu Rwanda uze kugenda se asebye Rwanda tone umudari wishimwe abanyarwanda turanezerewe nyuma y'ibitero bitandukanye byo muri Nyungwe ababifitemo uruhare barimo n'abari mu bihugu bya kure bakomeje gutabwa muri yombi umusubirizo ku baturage ngo iki ni ikimenyetso kiranguruye cy'ubuyobozi bushoboye n'ubutumwa kubifuza kugirira nabi u Rwanda ngiye nkurikije umutekano dufite ubu ngubu abo bantu mbona baba barimo bakora ubusate kuko nabo ntibakoze ibyo bazi ko bazafatwa ngo bakurikiranwe gusa jyewe mbona umutekano dufite rwose shimi leta kuko niba njya mu nzu nkaryama n'abana nuko byuka mu gitondo twaryamye mu gondora josi nta muntu ukigira ubwoba bwa nijoro ngo yebaba n'abari bakibitekereza bariho barakora ubusa ntabwo bazabuza ku Rwanda rugira amahoro bazajya he uze ndavuye muri Amerika se umwana w'umunyarwanda umuzanye se siporo umuzanye se nta murembo ujya gutya yanyura he Nyungwe to imipaka yose yafunze azanyura he Paul Rusesabagina batawe muri yombi akurikiranweho ibyaha bitandukanye birimo iby'iterabwoba no kuvutsa ubuzima abaturage mu bice bihani bibi na Nyungwe mu bitero byo mu bihe bitandukanye harimo ibyo muri Kamena no kuboza 2018 Rusesabagina numwe mu bashinjwe bikomeye n'ubakoranaga ari we Nsabimana Calixte wise Sankara waterwe muri yombi mu birwa bya Komore Calixte kabiruka mu murenge wa Nyabimata karere ka Nyaruguru.